Allô? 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 Allô, turakumva neza cyane. Ninde tuvugana ndumva rumwana. Okay. Nikomani singa jiriberi. Yego jiribe, ongera ijwi kugira ngo umukuru w'igihugu akumve. Nikomani singa jiriberi mvuka mu karere ka Nyaruguru, umurenge wa Nyagisozi, akagari ka Nkakwa, umudugudu wa Rari. Yego, ufite imyaka ingahe? Imyaka 14. Okay, ngaho. Ukora iki? Uguri? Ndi umunyeshuri. Yego. Ngaho gira icyo umubwira cyangwa se icyo ushaka kumubaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbere y'uko mbagezaho icyifuzo cyanjye, nagira ngo mbanze mbabwire 11 ba Arsenal. Mu izamu ni David De Gea, kabiri ni Ben White, gatatu ni Alexander Zinchenko, umutima wa defense ni William Saliba na Gabriel Magalhaes. Agati mu kibuga ni Declan Rice, ari kumwe na Martin Odegaard ndetse na Kai Havertz. Martin Odegaard kapiteni. Ruhande rw'iburyo ni Bukayo Saka, rw'ibumoso ni Gabriel Martinelli, tukatakisha Gabriel Jesus. Uzi kubizi kundusha. Jiribe, ngaho hari icyo ushaka kumubaza se? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nashakaga kuvuganira abana bo mu cyaro, kuko akenshi baba bafite impano ariko bakabura uburyo bazigaragaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abashinzwe amarushanwa yaba mu mupira w'amaguru no mu yindi mikino ndetse no mu bindi bitandukanye, ntabwo babasha kugera mu cyaro bitewe n'ahantu hariho, ndetse hakaba hari abana impano zabo zidindira kuko babuze ababakurikirana. Njye nagize amahirwe yo kubona umuterankunga, niyo mpamvu nifuzaga ko nabo bakurikiranwa neza kuko impano niho ziri. Ikindi kibazo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari abanyeshuri nk'uku nguku habaye nka selegisiyo runaka cyangwa amarushanwa runaka, abanyeshuri bakajyamo ariko ugasanga batsinze bitewe n'umuryango uvukamo kuko utifashije, ugasanga baragusize umwanya wawe uragurishijwe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twifuzaga ko ibyo bintu byajya bikurikiranwa kuko twizeye imbaraga n'ubushobozi byanyu. Ndabakunda cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rwose byose byumvikanye rero, nabyumvise neza, tuzabikurikirana ibyo uvuga n'ibyo wizere ko ibishobora gukorwa byose bizakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Ngaho twibwire rero witwa nde, murenge, akagari, ishuri aho wiga, umwaka wigamo. Mazina nitwa Imanishimwe Gilbert, nkaba ntuye mu karere ka Nyaruguru, umurenge wa Nyagisozi, mu kagari ka Nkakwa, mu mudugudu wa Rarire, nkaba nigaga ku ishuri rya GS Nkakwa. GS kuvuga ngo wigaga se ntabwo uzakomereza? Niho nigaga. Niho yigaga tuzahamukura. Ni byiza cyane, wiga mu kangahe? Ahubwo banza umubaze. Mbe segonderi. Wiga mu mbere segonderi? Yes. Apo? Niyo mpamvu uri umuhanga cyane. Shoje mu wa mbere rwose, shoje segonderi mu wa mbere. Cye nabonaga yiga nko muri primaire mu wa gatanu. Wiga mu wa mbere segonderi? Yes. Ubu uzi ufite imyaka 10 n'ingana? N'itatu. 10 n'itatu. Baza utubaza dukeya tujyanye n'umupira dusoze. Hanyuma rero reka nkubaze, tubwire abatoza batoza mu cyiciro cya mbere, urabazi? Ikipe ya Mazi United. Mazi United itozwa Sira yari Rwamagana. Ni Ruremesha Emmanuel. Ruremesha Emmanuel. Yes. Leon Sport. Yamen Zerifani. Yamen Zerifani.
Ekipe ya Etoile de l'Est. Etoile de l'Est. Atozwa na coach Maso. Maso. Ahantu wabafatira. Ekipe ya Etincelle. Etincelle. Atozwa na Rajab. Rajab Bizumurema. Yes. Ekipe ya Mukura. Avami ya Rotifi, Dr. and Professor. Yeah. Hanyuma mngira ikipe ya Ape, noru chava. Thierry Froge. Yes. Ice Kigali. Kasambungo Andre. Paying. Bugesera. Bugesera ni Nshimiyimana Eric. Nshimiyimana Eric. Yes. Musanze. Musanze coach wayo Sosten Rumumba Esa mwibuka ni Sosten Banda 11 beza ba muri Rayon Sport Rayon Sport Nizamu na hashira Tegekimana Boneri Yego Kawe na hashira Sarumogwari Omar Katetu na hashira Ganijuri Shimweria Umutima wa defase na ashira rwatu bya Abdul na mitima Isaac. Ayo ko buragiye kuri rwatu byae na duta. Na duta. Koko rwatu byae keshi hari ibitego Rayon Sport ni reba na bizatsinda. Mugiza bidafite mitima. Mitima Isaac. Cyangwa mitima hari igihe nashobora ko n'umwanya wiwe nawe bamuzonze akabona ntaga ari buje gukina n'ahandi nahe hamunani. Kandi rwatu byafite fitness ye ihasi ntago yiruka. Ntago yihuta cyane. Ntago yihuta. Shambura. Kandi gutaruka ku mipira yo ku mitwe ushobora gusanga hazamutsinda myinshi kuko nk'umwana uzaba utaruka muri metero undi ageza muri milimetero ntaho bazahura. Wumva habanza mu nde. Washyiramo aimable. Nashyiramo aimable Nsabimana. Nsabimana, ehe. Gatandatu nashyira n'ubundi no mu rundi witwa Majari wa Haruna. Haruna Majari. Umumediateri. Kuri Rayon Sport umumediateri waba mwiza cyane. Uragemba mbona Eric. Eric Nyandayimana. Agafatanya na Majari wo mu hagati. Icumi hoho no ni hame n'uriya mukongomani. Nubwo cyane ya 2016 ntayerebye cyangwa nyumva ariko ukuntu bamuvuga ngo yari mu bundi yaritsenze ingaruvumu. Hanyuma wingiza Rayon Sport kuri 7 ni joke ya Mojer uriya muhigi wo muri Uganda. No 11 ni Yusuf Raburi ya mutipe wa hariya Iraba. Iraba muri Maroc. Rutayizamu. Kwizinge byiro kunganira ibiki. Na bura ku 9. Uriya mugadamu niba uhamye hakina ariko na Charles Barno ntacyo atwaye. 11 beza ba APR. 11 beza ba APR. Nizamu bamwita Pavenzira. Mukonya Kongo Brazzaville. Yego. Kabiri ni umwuzukuru wa Kanyangara niko njya numva rugangura bivuga mbarenga fitine. Gatatu ni Christian nk'ibisanzwe ishimwe. Umutima wa defase ni Buregeya Prince. Burana hakinisha Yunusu nuko Krema adahari. Krema hari rwose. Krema hari habanza monde. Krema ni mubi. Habanzamo Krema nande. Mu badefase ribeza no muri iki gihugu na Krema yari arimo nuko yaje guhura n'ikibazo. Cy'uburwayi. Yes. Ariko Yunus na Prince nabo nabonye bakinana neza. Noneho imbere yabo. Ubukaseri buragiye injini yabo ntago mwemera. Injini atande Urwanga. Ntago mwemera. Ejo atakaje umupira nuko. Nuko Prince rwose yahise ahagoboka naho ubundi ujya uno mu tipe wa gaditwi yawe ufata byari ibindi hari kuba ari aho umuzamu nuko Prince yahise ahagoboka nyine
ya gatabara no ariko uriya uriya picu gemba mbona yakwegera inyuma no no eh no no ruboneka agakina ho mu mediateur kare ukina ku munana yes icumi nubundi no no mutipe wo muri Sudan Sheikh Adin Ashraf Shaibob Ali Abdurrahman yes Itwa Sheikh Adin Ashraf Shaibob Ali Abdurrahman Abdurrahman yes akare ukina icumi wing uriya giye barafinda wanjye rwose nubwo apamo yatsinze ariko barafinda n'uwa mbere ku isi no mu ijuru agomba kubibanzamo byanga bikunda no mwivubi na koci yamugenderagaho kandi n'abanyarwanda twabaga ariwe dutekereza uriya barafinda cumi na rimwe gemba mbona yaritera noneho karindwi baka akajyaho baka kuko wabonye ko no ku mukino w'ejo baka yarabanje ajyamo aperi barimo nanabivuze kuko aperi uyu nguyu rigani yaravuze ngo bakuramo umukinnyi wo hagati ndavuga ati nubwo injiniya ari kugerageza ntabwo bakuramo umukinnyi wo hagati kuko n'ubundi iriya kipe ya gaditwa yari iri kurusha aperi akenshi wasangaga bari gukinira mu kibuga cya pe no muri bogisi yayo kandi bo bashakaga bogisi bakayirusha kandi imbere abakinnyi bayo bahari bose na no hagati buzuye ariko wabonye kaho bakagiriyemo ikipe yahise itangira gukurura none haperi itangira gusunikiriza itangira kugera basi no mu kibuga cya gaditwa noneho bashyizemo barafinda umukino noneho wahise uba aperi yahise iba nk'indege kuko barafinda wabonye ko umupira wa mbere yafashe yawucomekeye ruboneka noneho nuko ruboneka atihuse uriya mupira yari kuwufata uno mutipe wa gaditwa arawumutanga none barafinda bwa kabiri yafashe umupira ariruka barabibonye nuko byagezeho ngira ngo havuyemo na kona noneho umupira wa kabiri yafashe barambarenga jo naramwemeye cyane serumogo nakomeza ukuntu ameze bizarangira wambarenga yaramurushije ntagaruriye ekipe y'igihugu Victor Baumu mubona gute uramwataka ni danje uramwataka rwose ego ntago umuntu yamuzize imbaraga ze z'umubiri ariko ashobora kwihambira ku muntu wiwe ategereza umupira wamuhaye we ntago yegera abadefaseri ngo abashyireho n'igitutu wapi nta puresha ashyiraho wiwe wabonye ko kubera byaragaragaye uko usanzwe utanamuzi cyangwa utumva banamuvuga ushobora guhita umumenya wabonye ko aho aperi yari itangiye kudefanda kandi bizi neza ko ninganya ubusa ku busa iri bunasezererwe wabonye ko aho yatangiye kwegerera inyuma yahise ananirwa yahise ananirwa noneho ubona atari abafite ijana ku ijana yewe we wapipe kuko hari nk'imipira yashoboraga kwambura abadefaseri ugasanga yihagarariye wagira ngo ari mu misa bari muri ndakuramutsa mariya ariko rwose aperi ishaka nomero icyenda ushaka indi nomero icyenda cyane arakenewe ushaka n'umukaseri ya reka nk'umwanya noneho usuhuza inshuti zawe zo muri karitsiye murakoze ndasuhuza ababyeyi banjye ndasuhuza umugabo witwa Mutangana n'umugabo witwa Nzira Nziza ndasuhuza abana tuvukana ndetse n'abana b'inshuti yanjye twirirwanaga aho twabaga turi gukinira akarere abitwa Amasengesho ba Keve n'abandi benshi ba Korode ndasuhuza muzehe wanjye ubyara papa na mama sogokuru wawe yes ndasuhuza n'abandi bantu bose ba marume ba data wacu bose ndabasuhuza ndetse n'abandi bantu bose b'inshuti zanjye imana ibahe umugisha hanyuma rero impano urayifite sibyo yes kandi ibintu urabinabikunda cyane urabikurikiza
ubwo igisigaye no kumenya kuzajya ubikurikirana cyane cyane ariko nyuma yo kubanza gushyira imbaraga mu masomo sibyo ko ntago wa munyamakuru utarize ngo ubone diplome zo ku rwego rwo hejuru sibyo ubwo ibindi reka dukomeze dushakisha uburyo rya shuri ryawe utagiyemo kubera ubushobozi abari ryo uzajya kwigamo sibyo wakoze cyane yari umutumirwa wa Radio Rwanda uyu mwana w'inshuti yacu witwa Gilbert ariko n'ubundi turacyari kumwe ndi umujyi wa Kigali wabonye gute mbere ko tugera hano umujyi wa Kigali ubu nubwo bwa mbere wari uhageze hatubwira uko wabonye umujyi wa Kigali tuvuke cyane Gilbert umujyi wa Kigali wabonye ute ejo wagiye Nyamirambo ujya kuri stade umuntu wibereye hari iwacu ageze hano yagira ngo yavuga ngo hano si mu Rwanda yagatekereza ko twe turi ku Burundi kuko Ubwo muturage nawe ni nawe mwegere agira ngo twe ntago turi mu Rwanda hanyuma Jiribe rero tubanza utubwire mu byukuri stade ya Kigali Pele Stadium niyo twarebeho umukino wejo duheraho ngaho kugyanga abantu bumve koko nibuze ibi bintu by'umupira twakomeje kuvuga umwana musesenguzi umwana w'umuhanga umwana z'umupira tugiye mu kibuga ndagira ngo utuze ureke kurangara tuganire neza akumwe twaganiraga ejo shuti yanjye kwanza kuki stade bayise Kigali Pele Stadium mambo bayise Kigali Pele Stadium no kubera uriya munyabirwa w'umunyabrazil ariko bivugwa ko afite n'inkomoko muri Afurika kuko ababyeyi biwe bashobora kuba barajyanywe muri cya gihe cy'ubucakara akavukira muri Brazil rero yitwaga Jackson Hernandez Bonasmento ongera subira mayo mazina yitwaga Jackson Hernandez Bonasmento ibyo bintu byumvishe Jiribe ko na internet ugira ibyo bintu wabikuye he nabyumve hano kuri radio nimwe mwarimo mubivuga none se ikintu wumvishe kuri radio ugifata mu mutwe ijana ku ijana cyane Jackson Hernandez dos Nascimento. Izina ry'Imana hari abanyamakuru benshi bataza amazina yape. Izina ry'Imana rimwe. Eh barahari benshi cyane. Eh? Hanyuma niyo mpamvu bayise Kigali Pele Stadium. Yego. Ejo uraje urebye match watubwiye kuri umukunzi w'ikipe ya Apple Football Club. Namukura. Ariko yaba Apple na Rayo zose nzikundira. Muri reyo buri aho jera nawe ndamwemera ariko nanone ikindi kintu gituma ngaruka kuri reyo sport na peno kubera barafinda yaba reyo yayikinyemo none ubu ngubu ari no muri ako wowe umufana wa barafinda cyane ejo wagize amahirwe yo guhura na barafinda mwarifotozanyije wowe umubwiye uburyo umwemera yaramubwiye noneho muranitirana kwizigiye wumvishe mu rubuga rw'imikino amine muri match ejo half time irangiye nuko wenda utari uri gukurikira radio ariko aya match gusa narebaga match twaramubwiye twaramubajije ngo APR ni ze mpinduka tseri froje yakora kugira ngo itsinde arivugira ngo havemo apam asongwe hazemo Mugisha Gilbert avuga karite za Gilbert ndagira ngo ubwire abantu karite za Mugisha Gilbert wavuze ejo zatuma simbura akaba yafasha APR gutsinda ibitego cyangwa se ko yatsinda umukino hanyuma natubwire niba waranabibonye koko ni karite wamutekerezagaho ariko ageze mu kibuga bwo warabibonye ubundi karite ze nizihe kwanza reka mbanze ngaruke kuri apamo gatoya mpamvu nari mvuze ngo apamo wamusimbuze nuko apamo aracenga ariko akenshi usanga umupira bawumukuraho nta kintu akoresheje ariko barafinde ibintu byo byose biba bishaka bogisi akurikirana bogisi barafinda ni umuntu ufite amacenga menshi ni umuntu ushobora kwiruka nk'akaba yakorerwa ikosa yaba penaliti cyangwa kufura barafinda ni umuntu ushobora kwishotera ku giti cye barafinda ni muzima cyane hanyuma rero tuganire kuri match ku munsi w'ejo ejo barafinda
wawe uravuze ngo bamuhe umwanya aranatsinda none twari twicanye mu stade ewa yaraserebuye araza kangati rugaju ewa ananungurutwa kimwe umuntu akubwiye ati nari nabikubwiye ambwiye ati ibi bintu nari nabikubwiye aye numvaga mbyize kuko mba mwizeye nubwo hari igihe adatsinda kubera batabonye umwanya ubona ntatsinde ntago bibariwe bitirutseho wenyine babitirutse ku ikipe yose ariko baba yagize impact nziza mu mukino akomba amateri makuru impact nziza mu mukino ariko jibe ubundi urabona nkatwe tumaze kuba bakuru hari ahantu duhurira tukaganira kandi n'abana nabo murahura n'abana murahura yaba mugiye kuvoma yaba mwicaye hafi aho ngaho mu mududu aho mutuye turahura ariko usanga kenshi batabikurikirana cyane nkanjye abana bahari nicyo nagiye kubaza ntabwo nta bandi bana bahari bazi kuganira umupira barimo bagerageza ariko wanda kesho sanga wobi bere kukuchin. Kukuchin. Ose senguze nwe baba reba bakumaza. Cyane. Ose senguze. Harakane yambwiye ejo mbere ko tujya muri match. Ndagira ngo ubwire abantu iyo wagiye ku ishuri. Yes. Ni gute uza gukurikira nyuma ibyavuzwe mu rugo rw'ikino kubera ko uruba nyine amasaha y'ishuri yatangira. Umva bitarutangira saa 3 kandi mwatangiye kwiga. Ubigenza ute? Umva icyo kintu. Mama wanjye ambabarira niba nyumva kuko njye gukoresha ijambo ritari ryiza niba telefone none bagiye nkatira memory nkariko nkasiga radio nyifunguye ku gitanda cyanjye noneho nkayiri coding naza nkabyumva sinzi niba mvisha icyo kintu ajya ku ishuri saa moya asiga radio Rwanda iri kuvuga harimo za bwakiye bute za bright noneho agafata telefone ya mama agashyiramo memory card ikari codinga ikarikodinga kuva mu gitondo yagiye ku ishuri kugeza atashye nimugoro none iyo atashye aho kugira ngo amara gusubiramo amasomo agafata memory card agapreyinga akumva ibintu byose byirwe bigera kuri radio Rwanda kugera rero ngo akwemeze sanga gahunda za radio Rwanda kuva mu gitondo kugeza nijoro manuka jibe hanyuma niba deja nyumva n'umuzi wa radio Rwanda ubwo icyo gukora nabamara mukana kanyenyeri rwose umwana ntabwo ari umusanzu panga gahunda za radio Rwanda kuva mu gitondo kugeza nijoro nko ku wa kabiri mu kiruhuko naho nyumva kuko ku ishuri kandi radio Rwanda ntago gahunda zayo zijya zihindagurika akenshi zikunda kuba zisa buri gihe kwanza nko mu gitondo saa 12 kuko gera amakuru niho nyumva iyo bijyajeje nko kwa kabiri ikinamico irangiye hagiyemo indamutsa ikina kiganiro cya Evariste nyine indamutsa show ikinamico irangiye indamutsa show hari akenshi na kenshi ntago nkunda kucyumva ariko nda hari igihe naye mba afite amatsiko gato acyumva noneho ubundi ntago ndindira ko kirangira kenshi mba nananiwe mpita ndyama nko mu gitondo saa 12 hajyamo amakuru akarangira hajyamo bwakiye buteya bright noneho karangira saa 2 ubungubu hahita hajyamo amakuru akageza saa 3 atatu akajyamo urubuga rw'imikino rukageza saa 5 saa 4 haba hagiyemo amakuru noneho urubuga rw'imikino rugahita rugarukamo akageza saa 5 saa 5 akajyamo nanone amakuru yarangira hagahita hajyamo kazi ni kazi noneho kazi ni kazi irangira hahita hajyamo amakuru ku buryo burambuye ya saa 6 akageza hafi saa 7 n'igice hari igihe hahita hajyamo itangazo ryo kubika noneho rikaza kurangira bakamamazaho gatoya ya bitetero bakamamaza hagahita hajyamo amahumbezi saa 8 yabaye epa noneho saa 9 hakajyamo amakuru noneho akarangira hasubiramo amahumbezi akageza saa 11 agahita hajyamo amakuru noneho akavamo
hahita hajyamo amakuru mu rurimi rw'Igiswahili none hakarangira hajyamo itetero saa kumi n'ebyiri hagahita hajyamo amakuru noneho akarangira akajyamo dukinamico bakamamaza hagati akajyamo n'ibindi biganiro noneho bikageza saa moya ahita hajyamo amakuru ku buryo burambuye akageza saa mbiri hagahita hajyamo wari uzi ko ni mwanafunzi noneho wari uzi ko ikarangira hajyamo ikiganiro cya komisiyo y'igihugu y'amatora sinarigeze ko kiba mu ngabo yanjye abayobozi sinarigeze kandi ariyo nkorera noneho kikarangira hahita hajyamo ikinamico uriya mugabo uhagaze hariya uramubona uriya muremure uriya yitwa Samuel Mugiraneza akora iki Mugiraneza Samuel akina ikinamico cyane niwe bose w'ikinamico niwe mutoza w'abakinnyi niwe bose w'ikinamico Umupira w'Inyarugenge agiye kuganira mu mirwe mu gihugu.